Mwiriwe tugiye kubaganira ku bijyanye n'ikibazo cyo kumara kurya ukagubwa nabi, ibyo bita food intolerance. Ni ikibazo gikunze kwibasira abantu benshi kandi ntibamenye impamvu. Akaba ari ikibazo gishobora kugera ku bibazo bishobora gutera umuntu kugubwa nabi no kurwara. Nyuma yo kurya akaba yakwibaza icyo yahuye nacyo mu biribwa yariye. Rimwe na rimwe kandi akaba yanariye ibiryo bidafite ikibazo, ifunguro ritarimo ikibazo na kimwe, ariko akagira ikibazo nyuma yaho akaba yagubwa nabi kugeza ku rwego yagira ikibazo cy'uburwayi bukomeye. Rero turabaganira kuri food intolerance. Mwibuke gukora subscribe kuri Horaho Life Rwanda channel mukurikira amakuru yacu, mushobore kugira inama nziza ku buzima bwanyu. Mwirinde mudahura n'ikibazo cya food intolerance. Muri Horaho Life, nkuko twabemereye kubaganira ku bijyanye n'ubuzima butandukanye bwa buri munsi, nyuma rero y'amafunguro hari abantu bakunze kugira ibibazo bitandukanye birimo kugubwa nabi, kurwara, kugira ikibazo bitandukanye, yaba ibyo mu nda, yaba kumva atameze neza. Bakaba babyita food intolerance, hari n'ibyo bita allergy. Ariko uyu munsi turabaganira kuri food intolerance. Akenshi kibitera rero bituruka ku buryo n'ibyo wariye n'uko wabiriye. Akenshi kuvangavanga ibyo turya, abantu basirimutse bateye imbere yewe n'ababaho mu buryo busanzwe, ku mafunguro yabo hari igihe bateguye ibyo kurya bitandukanye birimo ibyubaka umubiri, ibitera mbaraga, birinda indwara, yewe bakongeraho n'ibinyobwa. Ibyo byose ubundi ubwabyo ni byiza ku mubiri w'umuntu, ariko bikaba byiza by'umwihariko mu gihe ubiriye neza kandi mu gihe gikwiye. Iyi food intolerance rero cyangwa kugubwa nabi nyuma yo gufata amafunguro runaka, akenshi bituruka ku buryo uwariye ibiryo runaka aba yari ibintu bitajyanye mu gihe kimwe. Twavugamo mu gihe uriye ibikize kubikomoka ku byubaka umubiri ukabivanga mu gihe kimwe n'ibitera mbaraga, yewe ukongeraho nk'amasalade, imboga n'imbuto mu gihe kimwe, icyo gihe bikunze gutera ikibazo gikomeye mu nda, aho bishobora gutuma ugubwa nabi ndetse ukaba wagira ibibazo bitandukanye birimo nko kuribwa mu nda, umutwe n'ibindi. Ibyo nibyo twavuze bita food intolerance, bibaho mu gihe nta kindi kibazo umubiri wagize ku bijyanye n'ubudahangarwa bw'umubiri wawo, ariko biturutse ku byo wariye igifu kiba cyananiwe cyangwa urwungano ngogozi, ubwo haba harimo igifu, amara, biba byananiwe gukoresha neza no gutunganya ibyo wariye. Ibyo rero nibyo bijyana kuri cya kindi bita food intolerance, cyangwa se kugira igogora ryagize ikibazo ntishobore kugogora ibyo wariye ukagubwa nabi, bishobora no kuvana ho uburwayi butandukanye. Ushobora kugwa nabi wa muntu wariye ifunguro runaka, mu by'ukuri y'amafunguro yo nta kindi kibazo yari afite, ahubwo ikibazo ari uburyo wariye yariye nabi. Hari ibiribwa bitavangwa kandi bitariribwa rimwe, tuvuge ntago ari byiza gufata amata ngo yavange n'isukari ubinywe mu gihe kimwe. Birakorwa cyane, hari abantu bafata amata agashyiramo isukari, ubundi ntago ari byo. Amata ntago bayasangiza inyama, no mu muco nk'abanyarwanda bo barabizirarizaga gufata amata ukayavanga ukarya inyama ukanywa n'amata, ntago ari bimwe. Kubera iki? Ufashe amaproteyine yose urayavanze ariko atandukanye kandi ubifatiye igihe kimwe. Icyo gihe rero bigeze mu gifu, igifu gishobora kunanirwa kubidigera, namara akananirwa gukora digestion neza. Ubwo icyo gihe bivuga ngo igice kimwe kinini cy'ibyo ngibyo, kubera ko bimwe bikize ku mavuta, ibindi bikize ku mavuta n'amaproteyine cyangwa n'ibyubaka umubiri, igifu kinanirwa kubisya no kubitunganya. Igice kinini cya bya bindi rero igifu cyananiwe gutunganya namara, nibyo bivamo bya bibazo kenshi hakaba ibyo bita amafermentation, akakorerwa mu mara bikagwa nabi umuntu. Gufata urugero nk'ubuki ukabuvanga n'isukari, ukabuvanga, ubwo si bivuga kubivangavanga, ushobora kubirira rimwe. Niba biteguye ku meza byose ukaryaho, ukabiriraho mu gihe kimwe urangije kurya, kuri deseri iriho yenda ibindi bisweeteners cyangwa se urugero nk'utu amagato, pizza n'ibindi, ukabirira icyarimwe nyuma y'ifunguro, ibyo bitera ikibazo gikomeye mu mara, kuko amara ntago ashobora kubasha ku n'igifu ntago ushobora kubasha kubidigera neza, kubereko
binaniza manzimbe yewe na n'izindi mvubura zishobora gutanga amanzime cyangwa se za mvubura zishobora kudigera no gukoresha bya bindi wariye kugira ngo zibashe kubitunganya byose birananirwa byamara kunanirwa rero bigatera cya kibazo birazwi cyane ko atari byiza gufata amata mu gihonwe ya mata urye urugero ni sombe urye inyama numara kurya inyama urye n'umuceri ibyo bitera ya food intolerance. Hari n'ibindi zindi ngero nyinshi abantu umwe kuwundi hari bibagwa nabi kurushaho ariko cyane cyane gufata ibintu bikize ku ma proteine cyangwa kubyuba ku mubiri ukabifatira rimwe n'ibikize kubitera mbaraga cyane ye ukongeraho n'ibindi binyobwa bikize nko kubijyanye n'ama proteine urugero nk'amata ukabifatira rimwe bitera food intolerance. Gufata salade ukayifatira rimwe n'imbuto ni bibi bitera food intolerance bitera kugubwa nabi urugero ubundi ntago ari byiza ko ku mafunguro yawe urya salade mu gihe kimwe ngo nurageza kurya salade uhita urya n'imbuto si byiza bitera urwungano ngogozi gukora nabi ushobora kubifata mu bihe bitandukanye kandi ushobora kubifata ku ngero ku kigero gito gitoya bigafasha umubiri kubyihangana no kubona umwanya wo kubigira gute umwanya wo kubidigera cyangwa se wo kubikoresha kubisya kubitunganya kugira ngo bitagwa nabi umubiri ariko ku ifunguro rimwe ku isahani imwe igihe kimwe iyo mfashe amagi nkafata inyama ugafata umuceri ibijumba simyumbati ukongeraho salade akongeraho imbuto ibyo bintu ubukoze ibintu bigera mu mara n'igifu bikananirwa kubitunganya neza bigwakora uburozi bwa burozi za toxins na fermentation bibera mu mara bibera mu rwungano ngogozi bitera cya kibazo cyo kugubwa nabi no kumererwa nabi ukaba wakumva ikibazo nk'umutwe kuribwa mu nda gucika intege kunanirwa ushobora kugira ikibazo cya vomisoma kuruka ushaka kugira ibibazo bya constipation sha kugira ibibazo bya indigestion gutura ubwangati amagaz amafratience ibyo bibazo rero bishobora kujyana ku bibazo binini ko bishobora kumara amasaha make ya kugeza ku munsi no ku minsi myinshi ku buryo bishobora kuva mu bundi burwayi butandukanye buri gihe tugira inama ko dukenera buri gihe ibyubaka umubiri ibirinda indwara ibitera mbaraga kunywa amazi meza no gufata ibirimo imyunyu ngugu ikenewe ku myaka ya buri muntu wese ku kigero cye ndetse mu gihe gikwiye rero kugira ngo ufate ifunguro rimeze neza niko umenya kubifata mu buryo bukwiye no kumenya gufata ibijyanye ibijyanye urugero mu gihe uri gufata ibiribwa ugomba kumenya icicuro cy'imyaka urimo ibyo ukeneye nuko ugomba kubirya hari abantu bakeneye gufata ama proteine menshi cyangwa ahagije mu kigero cy'imyaka yabo duhereye ku bantu batoya gufata ibyubaka umubiri gufata ibitera mbaraga gufata ibirinda indwara ariko ukabifata mu gihe gikwiye ku kigero gikwiye kandi utabivangavanze byose mu gihe kimwe mu buryo bunaniza umubiri niho tugira abantu inama rero kumenya gufata ifunguro rijyanye n'umubiri wawe n'igihe cyawe n'imyaka yawe mu gihe runaka ariko ntiwibagirwe buri gihe mu ifunguro ryawe kubona ibyo umubiri wawe ukeneye si ngombwa buri gihe ko ku isahani yawe haba huzuyeho ibyubaka umubiri byose ibitera imbaraga byose cyangwa byinshi ushobora kubifata mu bihe bitandukanye ku kigero gikwiye kandi mu buryo utabivangavanze nibyo bituma umubiri utagubwa nabi mu gihe umuntu yagize ikibazo cyo kugubwa nabi no kumererwa nabi nyuma y'amafunguro runaka cyangwa mu gihe runaka horaho life duhorana uburyo bwo gufasha abantu bafite bene ibyo bibazo dore yuko ari uburwayi bushobora kubangamira umuntu kugeza ku burwayi bukomeye aho byamutera uburwayi bw'amara umutwe kubabara mu nda kugira isereri gucika intege rero mu gihe wahuye n'ikibazo kimwe muri ibyo wegera horaho life tukakugira inama kubijyanye n'imirire iboneye tukanagufasha guhangana n'icyo kibazo no kugikuraho dore ko dufite inyungana ya mirire nziza z'ingenzi ku bantu bahuye n'icyo kibazo twababwiramo nka in cleansing ni ubwoko bw'inyungana ya mirire ifatwa bakayinywa mu mazi
igakuraho imyanda iba yikoze mu mara y'umuntu, igakuraho ikibazo cya indigestion, igakuraho ikibazo cya constipation, igakuraho ikibazo cyo kugubwa nabi no kugira impumuro mbi zirimo amafraturance, zirimo amagaza atandukanye umuntu aba arimo gusohora cyangwa se kwa kunda aba yananiwe kudigera, aba yaguwe nabi yuzurije mu nda. In cleansing ifasha kubyoza no kubikura mu mara. Tubafitiye kandi utunini twiza dufasha abantu bahuye n'icyo kibazo tubita myocellulose. Myocellulose ni ingenzi cyane, birahagije kunywa utunini tubiri bigafasha amara gukora neza no gutunganya muri ya nzira y'igogora. Dufite kandi nka aloe vera gerageza kugabanya no kwica microbe ziba zabaye nyinshi muri cya gihe wa muntu yahuye n'ikibazo cy'uko digestion itari kugenda neza, igakura ibibazo byo kubabara mu gifu, igakura ibibazo byo kubabara mu mara, ikagabanya za bacteria. Kandi tubafitiye nka chitosan ihangana n'ikibazo cy'umwijima wahuye n'imyanda itandukanye yaturutse mu kuba umubiri wananiwe kukura ya myanda na bya bindi byose byatinze mu mara. Tukabaha nk'izo bita propolis plus zibafasha guhangana n'ama bacteria aba yagiye yiteka mu mubiri. Izo product uko zitandukanye muri Horaho Life urazihasanga. Kandi tukabagira n'inama y'uburyo ku myaka yawe mu kigero cyawe ku bibazo ufite, yaba ari ibibazo by'amara, ibibazo by'igifu, uburyo ushobora guhangana nabyo ukabaho urya neza, ukabaho udafite ibibazo byo mu nda, hakurya hakubabaza, kandi ukabaho wishimye. Dore yuko amara, urwungano ngogozi, igifu, ibyo byose biri mu rwungano ngogozi guhera mu kanwa kuzageza ku gice cyo hasi, tubafasha kugira ngo muhagire hafite ubuzima buzima. Dore ko abantu benshi babangamirwa n'uburwayi bw'igifu, uburwayi bw'amara, kurya bikabagwa nabi, kubura appetit n'ibindi. Rero mu gihe cyose ufite ikibazo cyo kurya bikakugwa nabi, muri Horaho Life tugane tugufashe, kuko dufite byinshi byagufasha kumererwa neza. Ni muri urwo rwego Horaho Life irababwira ngo nimukomeze mukore subscribe kuri Horaho Life Rwanda channel, mukurikira amakuru yacu ku buzima. Kandi munagira aho dukorera mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura muri etaje ya gatatu mu muryango wa 302, mukurikire muhabwa amakuru ahagije, munabone food supplements zibafasha guhangana n'ibazo bitandukanye. Mushobora no kuduhamagara kuri 0788 689 13. Muri Horaho Life, ubuzima bwiza nibwo bukungu.